Nadia Tory, the Leo Badass, umukobwa w'u Rwanda. Nitinye kenshi nziko bisa bibirenze atari kobidi. Nabonye benshi babikoze batagombe bya mirenge. Namenye ko bishoboka reka nanjye ngani yobade. Nakoresha imibare ubwenge nshyiremo n'intege. Nziko nzabigeraho niyo waba utabyemera. Ninde wavuga hoya, Imana uvuze ngo yego. Nziko inzira ihari n'ubwitagaragara. Nzakomeza gukora kwizera ngumane intego. Nubwo bitoroha bizagake biguru ntege. Bavuze ko iyo wihanganye urya ibihiye. Nkomeze nsukume nshake ibyo byanjye. Bakomeze basare njyewe mbahe ibikwiye. Gukora n'ubu, now. Igihe n'iki, now. Ejo harahise, now. Ejo ntaguhazi, now. Icyo wagakoze uyu munsi, wigitega iminsi, now. Abaje bakanga tangu igihe niki ese barihe nakurondora amazina bariye zina wurabazi nabitangaza naribajije uruhare rwanjye rurihe reka nkore namwe mu ntiza amatwi ntabyufezi nakuranye inzozi zo kuzarapa nka woda pasi yegwa nkomye kenshi ariko sinaririmba ibyatsi gahundi irakomeje nanjye nigagaze pasi nabwo nje kubura nkababuriye mu myotsi muzika nyarwanda n'abakobwa igira ingingo sinyemera burahari n'ugaribati ufite imana igaragaze sheya yawe urakenewe nawigira ariko buri wese abigize ibye twabigeraho gukora n'ubu now. Igihe n'iki now. Ejo harahise now. Ejo ntaguhazi now. Icyo wagakoze uyu munsi wigitega iminsi now.